bene data muhindukire muce bugufi kuko Imana arambwiye ngo abantu nibatareka akajagari bafite ngo bareka akavuyo bafite cyane abantu bitirirwa izina ry'Imana ngo bahanga amasi Imana bategereza Imana be kwiruka batanga Imana imbere ibyo abantu babona byoroheje bazabona ibindi birutaho bagore bashize umuruho babadabagize ntabwo iki gihe hari cyo kudabagira ntabwo iki gihe hari cyo guteta ndabaramukije mwese inshuti abavandimwe aho muri mu bihugu bitandukanye mu gihugu cy'u Rwanda abanyarwanda n'inyarwanda kazi abemera Kristo n'abatamwemera inshuti zacu z'abarundi mwese ndabaramukije nimugire amahoro y'Imana muranamuswa na Ndorimana Eric umuvuga butumwa w'umuhamagaro Imana ihamagariye kuburira abantu bose kugira ngo bumve imbuzi z'ijambo ry'Imana umwanya rero tugiye kubagezaho ubutumwa Imana yampaye kugira ngo nabwo mubwumve ariko mbira byose katonze dusenga Imana data twese uri mu ijuru izina rye ni ryubahwe ubwami bwawe nibuze ibyo ushaka nibibeho mu isi nkuko ubeho mu ijuru uyu mwanya nuzubane natwe udukigikire ku bw'ijambo ryawe amatwi agiye kumva ubutumwa mwami Imana nyiringabo ubutumwa bwinjire mu matwi kandi bugere ku nkingi z'imitima niwe wenyine ubasha gukurikirana ijambo ryawe kugira ngo urisohoze kandi urihindura abantu ubwami bwe nibuze muri twebwe ibyo ushaka nibyo ushima biho mu izina rya Yesu Kristo amina mbahaye ikaze rero muri uyu mwanya dushimiye Imana kuko twongeye kuboneka muri izi studio za Isezerano TV kugira ngo twongere tubagezeho iby'Imana yaduhaye kubabwira Imana rero idutumye kubwira abantu bose cyane abemera Kristo bagiye bagaragaza kujagarara cyangwa se kwitotomba bakava mu byasezeranijwe bakagaragaza akavuyo kenshi Imana irambwira ngo mbabwire ko irambiwe akajagari abantu bafite kandi Imana intumye kubwira abantu bumva ko hari icyo bari cyo mu gihe nk'iki bumva ko bari hejuru bumva ko hari imbaraga zindi bafite yuko Imana ari ifite ijambo rya nyuma ku muntu uwo ari we wese dusomerera amagambo tubona mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya mu gice cyaho cya cumi turahera ku murongo waho wa cumi na kabiri amagambo ari mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice byaho ni cumi umurongo wa cumi na kabiri hanyuma tukomeze haranditswe ngo nuko umwami Imana nimara gusohoza ibyo yagambiriye ku musozi wa Siyoni ni Yerusalemu byose nzahera ko mpane umwami wa Shuri muhora ibyo yakoreshejwe n'umutima w'igitsure n'ubwibone by'icyubahiro cye murongo wa 13 kuko yavuze ati narabikoze ubwanjye mbikoresheje imbaraga z'ukuboko kwanjye n'ubwenge bwanjye kuko ndi umunyabwenge nakuyeho ingabano ndi umunyabwenge nakuyeho ingabano z'amahanga nanyaze ubutunzi bwabo nagize ubutwari n'imikura abari bicaye ku ntebe z'ubwami ukoko kwanjye kwiboneye ubutunzi bw'amahanga nk'uko wiboneye icyari cy'inyoni kandi nk'uko umuntu ateranya amagi y'inyoni yaretse niko nanjye nateranije ibihugu byo mu isi yose nta winyagambuye ngo aramburi baba nta nuwabumbuye akanwa kandi nta nuwajwigiriye nta winyagambuye ngo aramburi baba nta nuwabumbuye akanwa kandi nta nuwajwigiriye murongo wa 15 haranditswe ngo mbese intorezo yakwirata kuyitemesha intorezo urukero rwakwiyogeza kurukeresha ni nk'uko inkoni yazunguza uyiteruye cyangwa inshyimbo ikiterura nk'aho atari igiti nibyo bizatuma Uwiteka umwami nyiringabo ateza abantu be babyibushye konda kandi mu bwiza bwe hazakongezwa hatwikwe nk'hatwikwa n'umuriro umucyo wa Isirayeli uzaba umuriro kandi uwera we azaba ikirimi bazatwika bamareho imifatangwe n'amahwa abye
umunsi umwe kandi azamaraho ubwiza bw'ishyamba rye n'ubw'imirima ye yera cyane, azamaraho n'ubugingo n'umubiri, hazabaho ubwihebe nk'uko bimera iyo utwara ibendera yiheba. Ibiti bizasigara mu ishyamba rye bizaba bike, iby'umwana muto yakwandika umubare. Ibiti bizasigara ubwo umwami Imana azamaze kurambura ukoko kwayo mu ishyamba. Imana yarambwiye ngo mbwire abantu ko yatumye kenshi ituma benshi, ariko noneho yo ije kwikorera ntabwo izongera gutuma, kandi niza kwikoreraho nta uzayikoma mu nkokora, nta n'uzavuga ngo yeba yo mbimenya. Mu bice byaho ku murongo waho wa 32 haranditswe ngo murongo wa 32, uyu munsi nanone arataha inobu arakorera ukuboko k'umusozi w'umukobwa w'i Siyoni ari wo Yerusalemu. Murongo wa 33, dore Uwiteka umwami nyiringabo aratemesha amashami imbaraga ze ziteye ubwoba, abasumba abandi cyane bazatemwa n'abarebare bazacishwa bugufi, kandi azamaraho ibihuru byo mu ishyamba abitemesheje icyuma, ni Lebanoni hazatsindwa niyo ntwari. Uwiteka niwuje kwikorera. Imana irambwira ngo mbwire abantu rero bakomeze kuba maso bareka akajagari. Imana yambwiye kubwira abantu batanze Imana imbere, bagatanga Imana imbere, bakabanziriza Imana gukora, bakashaka kubangamira umugambi w'Imana. Imana irambwira ngo mbabwire ko nibashaka bace bugufi bategereze ubushake bw'Imana. Imana yambwiye ngo nzabaze niba ari ubushake bw'Imana cyangwa ubushake bwabo bahitemo icyo bashobora gukurikiza. Ariko Imana yambwiye ngo ibyo uko byagenda kose icyo yagambiriye gukora izagikora. Reka tuzame amagambo ari muri Yesaya ibice byaho 29, duhere ku murongo waho wa murongo w'ica 29, dore ku murongo waho wa 8. Murongo wa 8 haranditswe ngo nuko bizamera nk'ushonje arotarya akaramuka afite inzara, cyangwa nk'uko nk'ufite inyota uko arotanywa akaramuka arembye agifite inyota. Uko niko ingabo z'amahanga yose zirwanya umusozi wa Siyoni zizamera. Nimwe muretse mutangare, muhumirize amaso mube impumyi, basinze batanyoye, baradandabirana batanyoye ibisindisha, kuko Uwiteka abasutseho igisindisha, umwuka w'ibitotsi byinshi, agahuma amaso yanyu ariyo buhanuzi, agatwikira n'imitwe yanyu ariyo aberekwa. Amaso y'abahanuzi yarahumye, naberekwaga baratwikiriwe. Kwerekwa kose kwabahindukiye nk'amagambo yo mu gitabo gifatanishijwe ikimenyetso. Iyo bagihaye umuntu wigishijwe, bati soma iki gitabo, akabasubiza ati simbasha kugisoma kuko gifatanishijwe ikimenyetso. Maze bakagiha utigishijwe bati soma iki gitabo, akabasubiza ati rekada sinigishijwe. Umwami aravuga ati kuko aba bantu banyegera bakanyubahisha kanwa kabo n'iminwa yabo, ariko imitima yabo bakayishyira kure, no kubaha banyubaha akaba ari itegeko ry'abantu bigishijwe. Nuko rero ugiye gukora umurimo, ngiye gukora umurimo utangaza muri ubu bwoko, ni umurimo utangaje rwose kandi ni urujijo. Ubwenge bw'abanyabwenge babo buzarimbuka n'ubuhanga bw'abahanga babo buzashishwa, bazabona ishyano abashakira ikuzimu aho guhisha Uwiteka inama zabo, imirimo yabo ikaba mu mwijima, bakibwira bati ninde utureba. Bazabona ishyano abashakira ikuzimu bakashakira inama, bagashaka guhisha Uwiteka inama zabo, bakavuga bati ninde utureba. Bene data, banyamadini n'amatorero, abari kure n'abari hafi, ibyo abantu bose bakora biherereye Imana irabizi. Imigambi y'umwana w'umuntu yose Imana irayizi. Bazabona ishyano abashaka kwigira inama zo guhisha inama zabo Uwiteka. Jambo ravuga ngo ifata ubwenge bw'abanyabwenge ikabuhindura ubupfu. Imana yica imigambi y'incakura kugira ngo zidasohoze inama zabo mbi.
Mani tugire neza cyane. Murongo wa 16 turavuga ngo ariko mufudika ibintu rwose. Mbese umubumbyi mwamuhwanya nibumba bigatuma ikibindi kihakana wakibumbye ko atari we wakibumbye. Cyangwa se icyaremwe cyakwihakana ware wakiremye ko atazi ubwenge. Bene data, umubumbyi yabasha kubwira ikibumbano cyabasha kubwira umubumbyi ngo wambumbye gute? Mana yabwiye Yeremiya imwohereza mu nzu y'umubumbyi kugira ngo ujye kumwigishirizayo mu bice 18 mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya. Mana ibwira Yeremiya ngo jya mu nzu y'umubumbyi ngiye kukwigisha. Ageze mu nzu y'umubumbyi asanga umubumbyi arakora umurimo we ku ruziga ngo aritegereza ngo akibireba ikibumbano umubumbyi yabumbaga gihombera mu ntoki. Kimaze guhombera mu ntoki afata rya bumba arongera ararikubita arongera ararinoza, amaze kurinoza ngo abumbamo ikibumbano kimeze nk'uko ashaka. Mani ibwira Yeremiya ngo ubwira ababisirayeli bwira ubu bwoko, none mwana w'umuntu wowe ukumeze kose igihurimo cyose imbaraga ufite zose aho ahuri hose jamura ngo mbese uwiteka ntiyabasha kugufata ngo kugenze nk'uko uriya mubumbyi yagenje ikibumbano cye. Bibiri kavuga ngo nk'uko ibumba rimeze mu ntoki z'umubumbyi niko n'umwana w'umuntu ameze mu biganza by'Imana. Mbibutse ko umwuka duhumeka, imbaraga dufite, ubuzima dufite, byose biri mu biganza by'Imana. Imana yabishatse, Bibiliya ivuga ngo ibishatse ikisubiza umwuka wayo ibyo mu isi yose byapfira icyarimwe. Bene data, muhindukire muce bugufi kuko Imana arambwiye ngo abantu nibatareka akajagari bafite ngo bareka akavuyo bafite, cyane abantu bitirirwa izina ry'Imana ngo bahanga amaso Imana bategereza Imana be kwiruka batanga Imana imbere, ibyo abantu babona byoroheje bazabona ibindi birutaho. Kuko Imana yababajwe n'abantu bitirwa izina ryayo aho kuyango bahindukire bace bugufi bihane, ahubwo bakarushaho kugoma bakarushaho gukora ibyaha. Imana iturengere cyane. Umurongo wa 17 harango hasigaye akanya gato i Lebanoni hakaba umurima wera cyane, kandi umurima wera cyane bazawita ishyamba. Imana itugire neza cyane. Nk'uko umubumbyi afata ikibumbano cye akakibumba uko ashaka, kandi ntawamubaza ngo wakibumbye gute, kandi iki kibumbano nticyabwira umubumbyi ngo kuki wambumbye gutya. Niko rero n'umwana w'umuntu igihe urimo cyose utaba ngo kuki bino byaje. Niba ushaka kumenya impamvu byaje, ca bugufi wegera Imana. Biravuga ngo nkunda bankunda kandi abanshakana umwete bose bazambona. Nitwegera Imana nayo izatwegera, kandi niturwanya Satani nawe azaduhunga. Imana itugirenza cyane. Abantu bafitanye urubanza n'Imana, Imana yahamagaye abantu, ibwira abantu, ituma ku bantu, ariko abantu banga kumva. Banga kumvira Imana, bashaka gukomeza kwinezeza, bashaka gukomeza kwishimisha, ariko Imana irababara. Igitabo cy'imigani, tuhasome mu gice cyawo cya mbere. Igice cya mbere duhere ku murongo waho wa 20. Murongo wa 20 tubaro duhera. Haranditswe ngo ubwenge arangurura mu nzira yumvikanisha ijwi rye mu miharuro, aterera hejuru mu mahuriro yo mu marembo, mu midugudu niho yumvikanishirizamo amagambo ye ngo yemwe mwabaswa mwe muzakunda ubuswa mugeze ryari, namwe abakobanyi muzageza ryari kwishimira ubukobanyi, n'abapfu mukanga kumenya ubwenge. Nimuhindurwe n'imiburo yanjye, dore nzabasukaho umwuka wanjye, nzabamenyesha amagambo yanjye. Narabahamagaye muraninira, nabaramburiye ukuboko ntihagira ubyitaho, ahubwo mwahinyuye inama zanjye zose, no kubacyaha kwanjye ntimubyitaho. Mana iturengere. Mana yarahamagaye abantu ntibayumva.
yarambuye amaboko ngo ikize abantu, abantu banga kwitaba. Ahubwo abantu bahinyuye inama z'Imana, ari naho twabonye ko abantu benshi bagiye bimika ibintu bidafite umumaro. Bibiliya yatubwiye ngo nicyo gituma abahanuzi babo bazahuma kugira ngo batagira icyo babona. Nibahanura bazahanura ibijyanye n'irari ryabo, babwira abantu ibidahari, babwira ibitangaza bidahari, babwira abantu ngo nimuhumure nta kibazo kandi ikibazo gihari. Bene data, muri imbyare myaho ngo nkunda kumva amakuru yo mu murwa, amakuru yo mu murwa ahatagera ibyago, amakuru yo mu gihugu cyo mu ijuru. Aya niyo makuru yizewe, niyo makuru avaza agakomeza umugenzi. Biratubwiye ngo ahubwo mwahinyuye inama zanjye no kwa cyakwanjye ntimubyitaho, nuko nanjye rero nzabakina ku mibyimba mwagize ibyago, nzabaseka icyo mwatinyaga kibagezeho, nzabakina ku mubyimba mwagize ibyago. Bene data, mwirinde, twirinde kugira ngo hatazagira ugaragara akinwa ku mubyimba n'Imana. Wajya gutakate uya niwe wizaniye ibyo, narakubwiye ntiwumvise, nagutumyeho ntiwumvise. Mana yavangwa abantu nibezwe, abantu nibakizwe, abantu nibakiranuke kugato ni kukanini, abantu nibagira imirimo myiza, abantu nibagira urukundo, ariko ntabwo babyumva. Mana yarambwiye ngo abantu benshi ba yagiye ibarinda, ibarindira mu mirimo bakoraga, ibahera umugisha mu byo bakoraga, Mana yarabahagazeho. Ariko abantu ntibakeneye kubaha Imana ngo bahindukire bumve ko Imana ari ishobora byose, bumva ko Imana ari ifite imbaraga, ahubwo bikurikira ibidafite umumaro, baramye ibigirwa mana. Imana rero niyiza ntabwo izaceceka, niza ntabwo izaceceka ngo nzabaseka icyo mwatinyaga kibagezeho, ngo harabi zateza konda, harabizate harabantu bari ni bari babyibushye izananura ikabateza kona, ngo ari nabantu barebare bumvaga ko ari barebare nta wabakoraho, ngo abo ngo bizabacisha bugufi. Mana itugire neza cyane, nzabaseka icyo mwatinyaga kibagezeho. Gutinya abantu benshi umurango ngewe nta kindi ntinya ngo ntinya inzara, ariko hari igihe inzara niza abantu bazangu nyamari y'inzara iyi nzarishe twari twarabimenye. Nzabaseka mwagize ibyago icyo mwatinyaga kibageza, igiye muzatungurwa n'ubwoba nk'umugaru, ibyago byanyu bikaza nka serwakira, igihe umubabaro n'uburibwe bizabageraho, nibwo bazantakambira nkabihorera, bazanshakana umwete ntibazambona, kuko banze kumenya kandi ntibahisemo kubaha Uwiteka, ntibemeye inama zanjye, bahinyuye guhana kwanjye kose. Nicyo gituma bazarya ibiva mu ngeso zabo kandi bazahazwa n'imigambi yabo, ubuhemu bw'abaswa buzabicisha kandi kugubwa neza kw'abapfu kuzabarimbura. Ariko unyumvira wese azaba amahoro, adendeze atikanga ikibi. Mana itugire neza cyane. Uwumvira Imana muri iki gihe, uyu mwaka turimo ushigaje amezi, uwumvira Imana azaba amahoro, ariko ukomeza kurwana akirwanirira nta mahoro azagira. Azahorana impagara mu mutima, azahora yifuza ibyo atazabona. Imana izahagarara imuseke, kuko ibyo yibwiraga kubona atazabibona, ibyo yumvaga yarakeneye ntazabigeraho, kuko yanze kumenya Uwiteka. Ntabwo abantu bemeye inama z'Imana, abantu bananiwe kugisha inama Imana ngo bayoboze Imana inzira, babwire bereke Imana ikibazo, Imana ishaka igisubizo, ahubwo bashaka kwiyobora. Bibiliya ivuga ngo nkunda bankunda kandi abanshakana umwete bose bazambona. Ubukire n'icyoro byose biri ku Uwiteka. Imana niyo yimura kandi kanimika, niyicisha bugufi kanashyira hejuru. Iyi Imana ishobora byose, ni Imana ifite imbaraga, ni Imana iteye ubwoba.
nta muntu numwe wabasha kuyiteruraho, nta muntu numwe wabasha kwizamura, kuko Imana ishobora byose, niyo yonyine yica kandi gakiza, nta na kimwe kinanira. Bene data wo nkurikiye, ndavuga ngo iki ni igihe cyo guca bugufi. Nubwo abantu bashi bamaze kugifata ko ari igihe abantu bose bari kwigenga, bari kwiyobora, ariko ni igihe Imana iri gukora, kandi ni igihe Imana iri gushyira ku munzane, ni igihe cyo gushungura, ni igihe cyo kugosora, ni igihe cyo kugaragaza umuntu wari we uhagaze agahagarara, kandi n'utari uhagaze bikamenyekana. Urinde Imana iturengere cyane, uramenye utazamu ruhande rw'abazakinwa ku mubyimba n'Imana, wanze kumvira Imana, wanze gukora ibyo Imana ishaka, urashyiramo imbaraga mu byo mu bintu utabajije Imana, ibyo bizapfa ubusa. Ibyo ukora byose Imana itaravuganye nawe bizapfa ubusa, ibyo wirukamo byose utari kumwe n'Imana bizapfa ubusa, nta na kimwe kizashyika. Biravuga ngo umugambi wabo ntuzashyika, n'inama zabo ntabwo zizasohozwa, kuko Uwiteka aruvuze iryo jambo. Nimuhindurwe n'imiburo y'ijambo ry'Imana. Si rimwe si kabiri, muzi byinshi, mwamenya byinshi, ariko abantu banze kumenya ukuri, bazi ukuri ariko ntibashaka gukurikiza ukuri. Nyamara Daniyeli mu bice byaho 11:32 avuga ngo abaca mu isezerano bazayobeshwa gushyeshyengwa, bazayobeshwa gushyeshyengwa, bazayobeshwa nandi n'umwanzi w'Imana ugaragaza ibitariho, bazayobeshwa gushyeshyengwa bave mu byizerwa, batandukire bareke guhamya Imana, bazashyeshyengwa, ntabwo bazongera guhagarara mu kuri, bazisanisha n'ibidafite umumaro. Imana iturengere, ngo ariko abazi Imana yabo, haleluya, abo ngabo bazakomera, kandi nibamara gukomera bazakora iby'ubutwari. Imana itugire neza cyane. Imana ikeneye abantu bahagarara, bagahagarara mu kwera kwayo. Biravuga ngo kwera kw'Imana kuzagaragarira mu bayubaha. Mushumba garagaza kwera kw'Imana, Mukristo, mudiakoni, pasiteri, garagaza kwera kw'Imana. Kwera kw'Imana kuzagaragarira mu bayuba. Niba utubaha Imana ngo abantu bamenye ko ubaha Imana, ngo Imana igutangire ubuhamya, ufite ikibazo gikomeye. Abazi Imana yabo bazakomera. Imana ishimwe. Bagabo batatu, Sedraka na Meshaki na Abedenego, bari i Babuloni. I Babuloni ahatagomba kuvugirwa Imana nzima. I Babuloni basenga ibigirwamana. I Babuloni baterekera. Ariko abagabo batatu bahamya Imana, haleluya, bahagarara mu kwera kw'Imana, barangwa Imana yacu dukorera ibasha kudukiza. Ntabwo biteye kwitanura babonaga, ntabwo bavuze ngo uyu muriro uratutwika, ahubwo bibutse imbaraga z'Imana, bibuka gukomera kw'Imana, bibuka Imana yagiye ibana nabo, bibuka Imana yabarokoye, barangije bumva ko bakifitiye icyizere. None banyamwuka, abanyamasengesho, bakristo, ni iki kibahagaritse umutima? Ni iki kibateye kuvuza induru? Ni iki kibateye kwitotomba? Ni iki kibateye urusaku? Imana yacu iracyahari. Ni Imana idaterwa ubwoba na biracitse. Ni Imana yihagije, ni Imana ifite imbaraga, ni Imana ifite ubutware n'ubushobozi. Ntaho yagiye, iracyahari. Abavuga ko yacecetse, ntabwo Imana yacu yacecetse. Birashoboka ko utacyumva ijwi ry'Imana, kuko utacyegera Imana, wumva ijwi ry'ibindi bintu kuko ari byo wegereye. Ariko abegereye Imana bafite amakuru bahawe n'Imana, kandi bafite ubudahangarwa. Imana iturengere. Dusome muri Yesaya, Yesaya ibice 32, umurongo waho wa 9. Haranditse ngo, mwa bagore bataye umuruho mwe, nimuhaguruke munyumve,
mwabakobwa babadabagize imwe nimutega amatwi amagambo yanjye. Abagore bataye umuruho, amatore bataye umuruho, abakobwa bataye umuruho, nimutega amatwi mwumve. Yemwe bantu bamenye Imana, bantu bumvise ijwi ry'Imana, muzamara iminsi isaza umwaka muhagaritse imitima, mwa bagore babadabagizimo, kuko umwengo uzabura kandi ntasarura rizabaho. Mwa bagore bataye umuruho, abakobwa babadabagize, ngo muzamara iminsi isaga umwaka muhagaritse imitima. Ni iki kizagarika abantu imitima? Nuko ibyo bari biringiye kubona batazabibona, ibyo bari bazi ko bazabona ntabyo bizatuma bahagarika umutima, bango turapfuye turashize, ariko abazi Imana ntacyo bazaba, ahagaze mu kwera kw'Imana ntacyo bazaba. Reka mbabwire, abafite Yesu barahiriwe, abafite Yesu mu mitima nta bwoba bafite. Ntibaterwa ubwoba n'ibiza, ntibaterwa ubwoba n'ibyorezo, ntibaterwa ubwoba n'inzara, nta kizabahagarika umutima, kuko bazi neza ko Uwiteka ari ubifite byose mu biganza. Imana ibishatse yahagarika ibihagaritse abantu imitima byose. Imana ibishatse yakora ibintu bidasanzwe, kuko niyo yonyine igira ikirema yarangiza ikagikomeza. Bagore bashize umuruho babadabagize, ntabwo iki gihe hari cyo kudabagira, ntabwo iki gihe hari cyo guteta. Ni igihe cyo kuba maso, ni igihe cyo gusenga, ni igihe cyo gusenga. Kandi umuntu agasenga yizeye Imana, Imana yagushaka ntikubure. Muzamara iminsi isaga umwaka, iminsi igera ku mwaka. Bari bazi ko bigiye kurangira, ntabwo birarangira. Muzamara iminsi muhagaritse imitima. Ndabagira inama, mwongere muhindukire, muce bugufi, mureke ubudabagizi, kuko ibyo mwibwira si byo Imana yibwira, n'ibyo mutekereza si byo Imana itekereza. Mwa bagore bataye umuruho mwe n'abakobwa badabagizi, ngo nta mwengu uzabura kandi ntasarura izabaho. Umwengu uzabura n'isarura ntirizabaho. Ibyo abantu basaruraga ntibizaboneka, ibyo abantu babonaga bitunga imibi ntibizaboneka, kuko ibyo batekerezaga aho bakuraga ntaho. Murongo wa 11, mwa bagore bataye umuruho mwe nimuhinde imishyitsi, mwa badabagize imwe muhagarika imitima, mwiyambure mwambara ubusa, mukenyere ibigunira, mwambara ubusa. Mani turengere. Mwana w'ikirara ngo yabwiye se ati ndashaka umunani wanjye, arangije aragenda, amaze kugenda ngo afata ibyose yamuhaye byose, arabyaya abikoresha uko ashaka, abijyana mu byaha, ngo arangije ibyo yahawe byose birashira. Bimaze gushira, inzara iramurya, inzara imumerera nabi, kugeza ubwo yifuza guhazwa n'ibyo kurya ingurube zisigaza, ariko nabyo ntiyabibona. Mani turengere. Ngo arangije yisubiramo, amaze kwisubiramo aratekereza, aravuga ngo ariko kwa data. Haleluya. Kwa data hari abagaragu, hari n'abaja, bararya bagasigaza. Mu rugo kwa data turarya tugasigaza. Abazi Imana, abagihagaze mu kwera kw'Imana, abagifite umutima umeze nk'uko Imana ishaka, baracyarya, kuko Imana ifite ubundi buryo bwo gutunga abana bayo, ifite ubundi buryo bwo guhagarara ku bakozi bayo ikababeshaho, ifite ubundi buryo. Imana ishimwe. Yabanye na Eliya, ikomeje kubana n'abakozi bayo, ikomeje kuturinda, ikomeje kubana natwe. Arangije ngo yisubiramo, atekereza ukuntu yagumye asubiye inyuma, ngo reka mpaguruke njye kwa data, mubwine ni data naracumuye, nacumuye kuri wowe,
cumura no kuyo mwijuru ntabwo uyu munsi byari binkuriye ku mwana wawe ahubwo nakagombye ku mugarago ariko byibuza tsinzongere kujya kwifuza ibyo kurya by'ingurube ngo ari kwahagurutse agiye kwase ngo se akimubona aramwishimira haleluya haranezerwa anezezwa nuko yari yagiye yagarutse bantu mwaguye mu mitima bantu mwasubima kuko ntacyo ntacyo abantu bakironka kuko isarwa ibisarwa byabuze kuko umwengo wabuze bantu bagasubira inyuma bakagwa mu mitima bagasubira aho bavuye bantu bamaze kwitotomba niba warakoreraga imana garagaza ko wakoreraga imana imana izaguhemba haleluya ni igihe cy'ishungura ni igihe cyo kugaragaza umukozi biratuye ngo ni mwiyambure mwiyambure mwiyambara ubusa birango mwambura ibira ni mwiyambura ibiremerera byose n'ibyaha byose n'ikintu cyose cyabasha kukubizingiraho mu meri tumere nk'impinja zivutse vuba twifuza amata y'umwuka ari ryo jambo ry'Imana ni azadukuza katugeza kugakiza Petero avuga ngo niyo twarasogongeye tukamye ukagira Yesu agira neza mureke tumwegere niwe buye rizima nibiye ryanzwe nabubatse ariko kumana ryandutse rikomeza ifuruka Imana ishimwe Mani shimwe mwambara ibigunira mukenyere mwambara ubusa mukenyere ibigunira muce bugufi cyubaro ni cy'Imana abantu ni badaca bugufi ngo biyane bahindukire ibyago bizaza ariko niba yindukira bagaca bugufi Imana izakinga ukuboko kandi Imana izatabara kuko Imana ntabwo yishimira ibitambo by'abantu ahubwo yishimira umutima umenetse umutima uciye bugufi Mani tugire neza nimwihane muhindukire kugira ngo mubahe kura mubone kurama murongo 12 bazikubita mu bituza bababajwe n'imirima yabanezezaga n'inzabibu zeraga cyane bantu benshi bababajwe n'inzabibu babajwe n'imirima abanezezaga kuko basaruraga harabasaruraga batanabibye Imana rero ite igiteza kurumba kw'imirima igateza ikibazo kugira ngo irebe abari batunzwe n'imirima bahanze amasi imirima uko babigenza Imana iramwa ngo mbwira abantu bakura amaso kubidafite umumaro bahanga amaso kuyiteka bantu muhanga amaso kuyiteka Uwiteka niwe wenyine ufite byose mu biganza bye biravuga ngo Imana ivubira imvura babi nabeza yishatse itanga imvura cyangwa yashaka ikayimana ngo yimana amazi agakama rwose kandi yayatanga kubika isi nta muntu ujya ubwira amazi ngo cahariya ye naho bayubakira yashatse ashaka indi nzira Imana iturenge bazikubita mu gituza bababare bababazwe nuko imirima itakera imirima yabanezezaga n'inzabibu zeraga cyane ntabwo zikera ariko bibiratuye ngo uwumvira Imana wese uwumvira Imana wese uko yaba ameze kose icyiciro yabarimo cyose igihugu yabarimo cyose umuryango yabarimo wose uwumvira Imana azadendeza kandi azaba amahoro kandi ntazigera yikanga ikibi Imana ishimwe murongo wa 13 mu gihugu cy'ubwoko bwanjye hazamera amahwa n'imifatangwe ndetse bizamera no kumazu anezeza yose yo mu murwa w'umunezero mu gihugu cy'ubwoko bwanjye hazamera amahwa n'imifatangwe hazamera amahwa n'imifatangwe ariko ntabwo yahahoze ahaje kubera iki kuko abantu bataye umuruho abantu bibagiwe Imana bibagiwe aho bavuye bibagiwe yabahamagaye bumvise ko bageze heza bibagirwa Imana
Jambo ngo naho umuntu yatumbagira akazamuka akagira mu kirere Imana yamukurayo. Naho yamanuka akagera ikuzimu hasi Imana yamukuraho. Nta hantu wakwihishima kwibagirwa cya kibi cyane. Iyo wibagiwe aho wavuye niyo ntandaro y'ibibi byose. Ukumva ko wageze ukumva ko ugomba kwitwara uko wiboneye, ariko nagira nkubwire ngo uri we wese aho uri hose hari imbaraga z'Imana zikukontrola kandi zigufite ububasha bwose zagukoresha uko zishaka. Mu gihugu cy'ubwoko bwanjye kizameramo amahwa n'imifatangwe, ndetse bizamera no kumazu anezeza yose yo mu murwa w'umunezero, kuko urugo rw'umwami ruzatabwa, umurwa warutuwe cyane uzaba amatongo, umusozi n'umunara w'abarinzi bizaba ubuvumo iteka ryose, bizaba inama y'imparage n'urwuri rw'amashyo. Murongo wa 15 kugeza aho umwuka dusukirwaho avuye hejuru, maze ubutayu bukaba imirima yera cyane, umurima wera bakawita ishyamba. Imana itugirire neza. Nta kindi Imana ishaka kubana nuko bahindukira bakemera imiburo y'ijambo ry'Imana, bagahindurwa n'ijambo ry'Imana. Nitwemera tugaca bugufi imbere y'Imana, Imana izaturengera. Imana ifitanye urubanza rukomeye n'ishyamba. Mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli ibice 21, Ezekiyeli ibice 21 dusome duhere ku murongo wa mbere, twumve iki ijambo ry'Imana ritubwira kuri ubuhanuzi. Ezekiyeli ibice 21 umurongo wa mbere haranditswe ngo, maze ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, mwana w'umuntu erekeza amaso yawe ikusi, wohereze ijambo ryawe ikusi, maze uhanurire ishyamba ryo mu kibaya cy'ikusi, ubwire ishyamba ryawe uti, umva ijambo ry'Uwiteka, uku ni ko umwami Uwiteka avuga ngo, dore ngiye kugukongeza kandi umurima wawe uzatwikwa, igiti kibisi cyose n'igiti cyumye cyose bikurimo, ntabwo ibirimi by'umuriro bizazima mu maso hose, hazababirwa uhereye ikusu ukageza ikasikasi, maze igifite ubugingo cyose kizabona ko ari Uwiteka uwukongeje kandi ntuzazima. Imana iturengere. Igiti cyose gifite ubugingo kizamenya ko Uwiteka ari ukongeje uwo muriro. Ibice 12:24 aranditswe ngo, maze ibiti byose byo mu ishyamba bizamenya yuko njye Uwiteka ari jye wacishije igiti kirekire bugufi, ngashyira hejuru igiti kigufi, numishije igiti gitoshye, ntuma igiti cyumye gitoha, njye Uwiteka narabivuze ndabisohoza. Ibiti byose byo mu ishyamba bizamenya ko Uwiteka ari wafashe igiti kinini kirekire akagicisha bugufi, kandi agafata igiti giciye bugufi kigufi cyane akagishyira hejuru, agafata igiti cyari gitoshye cyane akacyumisha, ariko kandi n'igiti cyari cyumye kigatoha. Uwiteka yarabivuze, yarabivuze kandi niwe ubishohoje. Imana imbwira kubwira abatuye isi bananiwe kumvira imiburo y'ijambo ry'Imana, bumva ko ari abanyabwenge, bumva ko ari abahanga. Imana arambwira ngo yibasiye isi n'abayituye kubera ko bananiwe gukurikiza ubushake bwayo ngo bagendere mu murongo wayo, ubwo bakiyobora.
Katurebe iki ijambo ry'Imana rivuga muri Yesaya Yesaya ibice 24. Yesaya gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 24. Haranditswe ngo duhere ku murongo wa mbere. Dore Uwiteka arahindura isi umwirare arayiraza arayubika atatanya abaturage bayo. Ibizaba kuri rubanda bizaba no ku mutambyi, ibizaba ku mugaragu bizaba no kuri shebuja, ibizaba ku muja bizaba no kuri nyirabuja, ibizaba ku muguzi bizaba no ku mutunzi, ibizaba kuguriza abandi bizaba no kugurizwa, ibizaba kuguriza inyungu bizaba no kuwishyura. Isi zanyagwa ihinduka umwirare rwose, kuko Uwiteka ari wuvuze iryo jambo. Murongo wa kane. Igihugu kirarira kandi kibaye umuhonge, isi icitse intege ibaye umuhonge, abanyacyubahiro b'isi bacitse intege, kandi isi humanijwe n'abaturage bayo, kuko bishe amategeko bagahindura ibyategetswe bakica isezerano ridakuka. Nicyo gitumye umuvumo utsemba isi n'abayituyemo bagatsindwa n'urubanza, nicyo gitumye abaturage b'isi batwika agasigara bake. Mani turengere. Murongo wa 17. Aravuga ngo wa muturage w'isi we, ubwoba n'urwobo n'umutego bikugezeho, nuko uhunga urusaku rw'ubwoba azagwa mu rwobo. Uwurira ngo akuko urwobo umutego uzamufata, kuko ingomero yo mwijuru, imigomero yo mwijuru igomorowe, kandi imfatiro z'isi zikanyeganyega. Isi iramenetse, isi irayaze, isi iranyeganyejwe cyane, isi izadandabirana nk'umusinzi, kandi izanyeganyezwa nk'ingando. Igicumuro cyayo kizayiremerera, kandi izagwa ye kongera kubyuka. Imana itugire neza cyane. Ngo uwo munsi umunsi Uwiteka azahana ingabo zo hejuru mu ijuru n'abami bo hasi mu isi. Imana itugire neza cyane. Isi izanyagwa kuko abantu bishe itegeko, itegeko ry'Imana bakurikiza ibyo bibwira. Nicyo gitumye Imana ikomeje kugenderera isi. Imana amwe kubwira abantu ko nabitasuye, nabitasuhuje, igiye kubagenderera ibasure, ibagenderere, ibasuhuze, kuko umugambi wayo ku mwana w'umuntu uracyakomeje. Abo yagambiriye kugirira neza birakomeje, n'abo yagambiriye guhana kuko ibi bibakoze, imigambi y'Imana irakomeje. Imana itugire neza cyane. Cy'Imana ishaka nta kindi nuko abantu bahinduka. Cy'Imana yifuza nuko abantu bagaruka bakareka ibibi bagakurikira ubushake bw'Imana. Imana yashaka abantu bezwa. Imana yashaka abantu bakizwa, bakamenya ukuri kw'ijambo ryayo, bakamenya icyo ishaka, bakareka kugendera muri kirabaye, bakareka kwifatikanya n'ibitafite umumaro. Umuntu wese akamenya uwo ari we, akamenya n'uwakorera. Imana itugirire neza. Muri Yesaya, dusome mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya, igice cya mbere, duhere ku murongo wa kane. Haranditswe ngo dore wa bwoko bukora ibyaha we, abantu buzuwemo no gukiranirwa, urubyaro rw'inkozi z'ibibi, abana bonona baretse Uwiteka, basuzuguye Uwera wa Isirayeli, baramuharuruka basubira inyuma. Basuzuguye, abantu basuzuguye Uwiteka, baramuharuruka basubira inyuma. Abantu benshi bamaze gusubira inyuma, bamaze kugwa mu mitima. Ibyo abantu batinyaga barabitinyutse, ibitarakorwaga birakorwa, abantu bahindutse babi. Murongo wa gatatu, ni iki gitumye mushaka kugumya gukubitwa muzira gukabya ubugome? Bene data,
kuca abantu bashaka gukomeza guhura na kaga. Niki gituma abantu badashaka kumva? Kuca abantu bahabwe bagaragazwa bagaragarizwa ibimenyetso nibumve. Muri imbyaro n'imbya ngo kandi abantu benshi bananiwe gutegereza. Ngo nibakanguzwe ibimenyetso. Abantu bashaka ibimenyetso by'Imana, bashaka Imana ibakanguze ibimenyetso. Niki gitumye mushaka gukomeza gukubitwa muzira gukabya ubugome? Bibiliya ivuga ngo umutwe wose urarwaye, umutima wose urarabye, uhereye mu bworo bw'ikirenge ukageza mu mutwe nta hazima. Ahubwo ni inguma, ni imibyimba, ni ibise binuka bitigeze gukangwa cyangwa gupfukwa, nta nubwo byahobejwe n'amavuta. Ibi bisebe ni ibisebe binuka bitigeze gupfukwa, nta nubwo byigeze bibobezwa n'amavuta. Niba abandi bagiye bomora inguma baziciye hejuru, inguma abantu bome baziciye hejuru ziteje akaga, abantu bananiye kubwizwa ukuri ntibumva ukuri, none biteje akaga. Mana iturengere. Murongo waho wa cumi. Nimwumve ijambo ry'Uwiteka mwa baturage b'Isodomu mwe, mutega amatwi mwumva amategeko y'Imana yacu mwa bantu bigomoramo. Ibitambo byanyu bitagira ingano mu ntambira bimaze iki? Ibitambo byanyu materaniro adafite umumaro, masengesho y'urudaca, Imana ibyo ntacyo bimariye. Koko Bibiliya yatubwiye ngo imirima yanezezaga abantu ntabwo izigera ibo yongera kwera, n'inzabibu basaruragamo ntacyo bazabona. Aravuga ngo mpaze ibitambo by'amasekurume y'intama byoswa n'urugimbu rw'amatungo abyibushye, kandi sinishimira amaraso y'inka n'ay'abana b'intama cyangwa ay'amasekurume y'ihene. Ibi ntabwo Imana ibyishimira. Matura abantu batura bafite imitima itamenetse, bafite imitima mibi, ntacyo bimaze. Ntabwo ibi bitambo binezeza Imana. Abantu bakagombye guca bugufi bakihana, niba bashaka kugirwa neza n'Imana, niba bashaka kubona umucyo w'Imana, nibace bugufi bihane. Murongo wa cumi na kabiri ngo iyo muza kunshengerera ninde uba wababwiye ko muza kundi batira urugo? Abantu benshi bari kurwana ngo turashaka kujya guterana, turashaka kujya guterana. Iyo muza kunshengerera ninde uba wababwiye? Wafunze mutegereza zafungure, ariko niba ufunguru utarafunze ufite akaga gakomeye. Iyo muza kunshengerera ninde uba wababwiye ko muza kundi batira urugo? Murongo wa cumi na ngo ntimukongere kuntura amatura atagira umumaro. Imibavu ni ikizira kuri njye, imboneko z'amezi n'amasabato no guteranya amateraniro ndabirambiwe. Ibyaha bivanze no guterana kwera bikurweho. Imana irambiwe ibyaha bivanze no guterana kwera. Guteranya amateraniro Imana irabirambiwe, ahubwo abantu nibihane. Kuko ahantu hose hinjiye ibizira n'uruvange. Nicyo gituma abantu bagiye guhagarika imitima, kuko ibyo batekerezaga ntabyo babona. Murongo wa cumi na kane. Imboneko z'amezi n'iminsi mikuru byanyu mwategetswe, umutima wanjye urabyanga, birananiye, ndushye kubyihanganira. Ibi ni ibyo mwategetswe, si ibyo Imana yategetse. Ibyo mwategetswe binaniye Imana kubyihanganira. Ibyo mwategetswe mwishyiriyeho binaniye Imana kwihangana. Nimutega ibiganza, kuko Imana nayo kwihangana. Haranditswe ngo nimutega ibiganza nzabima amaso, ndetse nimusenga amasengesho menshi sinzayumva, ibiganza byanyu byuzuye amaraso. Abantu nibatega ibiganza ntabwo Imana izabareba. N'amasengesho y'urudaca, abantu basenga amasengesho y'amatakirangoyi, Imana yaravuze ngo ibyago nibitera ngo bazerekere inzu. Oya, hari amasengesho abantu basenga, ariko bakayasenga mu gihe kitari cyo kuyasenga, kandi igihe bagomba kuyasenga batarasenze. Hari igihe utaka ugasakuza, kandi igihe cyo gutabarwa nta gihari. Igihe wagombaga gutabarwa utaravuze.
hari igihe abantu basakuza bagasakuriza Imana ugasenga barasanga amasengesho y'akavuyo amasengesho y'amatakirangwe aya masengesho ntacyamaze nimutega ibiganza sinzabyumva ndetse musenga amasengesho sinzabibona nimusenga amasengesho menshi sinzayumva kubera iki kuko ibiganza byanyu byuzuye amaraso ari kumva imiburo ikimana ishaka mbere y'ibindi mbere yo guterana mbere yo gufungura mbere y'ibindi byose mbere yo kongera kwa ngo turashaka ibi mbibutse ko impamva abantu barwana bakirukanka ariko ntibagira icyo bageraho nuko Imana itari kumwe nabo kuko iby'Imana irimo biroroha ariko iby'Imana itarimo biragora mpamvu mu rushye benshi barushye benshi baremerewe benshi bamaze kwitotomba ibi bizajya nuko batigeze babaza Imana batanze Imana imbere iyo baza gutegereza Imana bakarindira Imana Imana ari kubatabara bibira bavuga ngo abategereza uwiteka ntabwo bazigira bakorwa n'isoni Imana ishimwe basore b'imigenda baziruka bazaruha bazacogora ngo ariko abategereza uwiteka bazasubizwamo imbaraga nshya bazatumbagira haleluya bazuzura umwuka wera kuko bategereje Imana ndetse ngo nategereje uwiteka nihanganye uwiteka aransubiza Dawidi yategereje Imana akimara gusukwa amavuta asubira mu ishyamba aragira intama kandi afite amavuta y'ubwami ategereza isaha y'Imana ategereza ko Imana izazi igakora Dawidi yahuye n'urugamba rukomeye kandi afite amavuta y'ubwami ahigwa na Sawuli aramumenesha akashaka kumwica ariko kuko Imana idashobora kureka umuntu wayo babaye abanyabwenge bakwitaye kwiherezo Iyo abantu b'abanyabwenge bakwitaye kwiherezo ryabo uzimisi umaze iyo ushigaje ntuyizi waretse kwirwanirira ugategereza Imana ko Imana ariyo yonyine ifite urufunguzo niyifunga ntihagire ufungura kandi yafungura nta wafunga yavuze nta wayivuguruza ije gukora nta wayitangamira nta wayitambika kuko ikora uko ishaka kandi nta wibaza ngo urakora ibiki Murongo wa 16 rero wumva imiburo nubwo utabyumva nubwo wabyumva ariko birashoboka ko bizaguca mu gutwi ntabwo uzazira ko batakubwiye cyangwa utumvise uzazira ko wanze kumvira ariko iyo umuntu anze kumvira Imana iyi ibyago bije arumva Murongo wa 16 haranditswe ngo Nimwiyuhagire mwiboneze mukureho ibyaha byo mu mirimo yanyu biva imbere yanjye mureke gukora nabi mwiyuhagire cyo ni kimwe nimurangiza mwiboneze mukureho ibyaha byo mu mirimo yanyu biva imbere yanjye mureke gukora nabi mwige gukora neza mushaka imanza zitabera murenganura barengana mucire imfubyi urubanza muburanira abapfakazi mucire imfubyi urubanza muburanira abapfakazi nimuze tujye inama ni ku Uwiteka avuga Imana irashaka ko abantu tujye inama kandi tukajya inama n'Uwiteka arimo tukajya inama Uwiteka hari ntabwo Imana ishaka ko abantu bajye inama bugabo inama zabo yamaga bwa gucakura bw'abantu oya Imana irashaka ukuri ko mu mitima y'abantu nimuze tujye inama ni kuwiteka avuga ngo naho ibyaha byanyu byatukura nk'umuhemba birahinduka umweru bise na sheregi naho byatukura tukutuku birahinduka nk'ubwoya bw'intama bwera haleluya naho byatukura tuku birahinduka Imana iyo wayemerera kweza ikakuwagira ikakuboneza Murongo 19 nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu nimwemera yemwe bantu nimwemera ibyo mukora muzabona umugisha nimwemera mukumvira Imana yaho muzagera hose muzahabwa umugisha ariko nimwanga mukagoma inkoti izabarya kukakanwa kuwiteka ariko kabivuze Imana yo mwijuru itugire neza cyane iki Imana ishaka nta kindi irashaka ko abantu bezwa irashaka ko abantu bakizwa bakamenya ukuri dusoreze mu byakozwe n'intumwa ibice 17 umurongo waho wa 30 tugere ku musozo
Nuko iyo minsi yo kujijwa Imana yarari yirengagije, ariko noneho itegeka abantu bose bari hose kwihana. Iminsi yo kujijwa Imana irayirengagiza, ariko itegeka abantu bose bari hose kwihana. Unkurikiye uri mu Rwanda, uri hanze y'u Rwanda, ubasha kumva ikinyarwanda uwo ari we wese, ijambo ngo iminsi yo kujijwa, iminsi y'ibyaha Imana igirengagiza, igategeka abantu bose bari hose kwihana. Ubutumwa bwumve kandi ubwumvire. Imana ibaha umugisha cyane. Munyemerere dusenge Imana. Urebe uko uhagaze, urebe uko ugenda, maze ufate umwanzuro utazasumirwa n'amaboko y'Imana kandi warabwiwe. Mana turagushimiye. Uri Imana ihambaye, uri Imana ifite imbaraga. Tugushimiye imiburo y'ijambo ryawe utugejejeho. Sengeye umuntu wese wumva kandi akamenya ibyo ushaka kuri we, kugira ngo umuhe imbaraga zo gushyira mu bikorwa ibyo umushakaho. Kandi Uwiteka Nyiringabo, nk'uko ijambo ryavuze ngo uba mu rwihisho rwawe azahama mu gicucu cyawe, unyemereye kugira ngo abantu bemera bagahinduka bagahindukira ubashyire mu rwihisho rwawe, maze marayika ababambe ihema, kuko ari wenyine uzarinda abantu bawe. Kandi navuze ngo abawura bazi, komeza abantu bawe, ukomeze kubashyigikira. Umuntu wese utarakumenya umwimenyekanishe, umuntu wese wumva ijambo ryawe akemera gukizwa, uzamugirire neza kandi uzatanga umugisha, kuko uri Imana nziza, Imana ikomeye. Urakoze, komeza ukurikira ijambo ryawe, urisohoze mu mitima y'abantu, kandi ribe igitsika mutima, gikomere mu mitima yacu, kugira ngo turusheho gukora ibyo ushaka kandi ushima. Tugushime kumvise gusenga mu izina rya Yesu Kristo. Amina. Shoje mbifuriza amahoro y'Imana n'imigisha y'Imana, mukomeze kugubwa neza. Yari mwene so ndora Imana Eric. Ushoboye kuba wampamagara cyangwa usakanyandikira kuri WhatsApp. Telefoni ni 07 5 8 19 95 18. 07 5 8 19 95 18. Mwese aho muri, mugira amahoro ya Kristo. Shalom.